Jari n'uyu mushoramari bicare n'amategeko barebe ikigombe twagize n'ibura Jari duhindura izindi moto nicyo kivuzo cyanjye none uyu mushoramari atwari motozi n'ibura dukomereza aho twari tugeze ni ibintu byo byaduhombeje n'ubwo twarahombye ariko twarahombanye byadusaranyije n'umuryango n'iki guverinoma n'ibyinjiremo iyumve ihere kuri contract y'ibintu badusezeranya by'ibinyoma n'abatwara moto zitwara abagenzi zifashisha umuriro w'amashanyarazi kuri ubu barimo kurira yo kwarika ngo bitewe n'uko izi kampani zabahaye izi moto z'amashanyarazi bagiye bagirana amasezerano n'amabanki atandukanye nabo bashishikarizwa gukoresha zino moto ngo none kuri ubu barimo kugwa mu bihombo bikomeye cyane aho bashimangira ko ngo batahuye n'ibihombo gusanga ahubwo bamaze guhombana ndi umumotari utwara zino moto nyine zo muri Safi Rwanda dufata zino moto batuhuje batubwira ko zino moto zihendura metero 120 tuza ku bwinshi tuvuga tuti ni moto nziza zijyanye n'icyerekezo guverinoma ishaka moto zicagira zikoresha umuriro tuvuga ati tuje tuzitware dutanga amafaranga muri Jari 100,000 kugira ngo dufate izo moto dufata konta izo moto turazihabwa izo bateri zigendera 20 twasanze izo moto iyo igenda byinshi cyane igenda ibirometero 70 umwaka ushize usaguka ejo bundi bazana izindi bateri izo bateri bazanye zose none zaje zipfuye kurusha za zindi batubwiye oredi twamaze kujya muri contract yabo na moto twazifashe ni ibintu byo byaduhombeje n'ubwo twarahombye ariko twarahombanye byadusaranyije n'umuryango n'iki guverinoma n'ibyinjiremo iyumve ihere kuri contract y'ibintu badusezeranya by'ibinyoma bamwe twagiye dufata amakredi kugira ngo tubashe kubona izi moto twabuze n'ubwishyu amaverisoma agenda abura abo turimo amadeni bakashaka kutwishyuza tukabura icyo twishyura ubwo rero nk'igihombo twatewe n'iyi kampani numva ayo madeni n'ibyo birarana twagiye tugira muri Jari iyo kampani yabyirengera ikabyishyura yarangiza ikabikemura ikibazo tugakomeza tugakora nk'uko bisanzwe izi moto zitwa Gorilla moto nta porotegisiyo zifite ni ukuvuga yuko nta buziranenge zifite moto nta macagi dufite icyaba cyiza ni uko leta yatuvuganira ikadukemurira ikibazo banagaruka ku bijyanye n'uko basiragizwa mu gihe bagiye gushaka umuriro ngo bitewe n'uko moto icaginga iminota 30 kandi aho bazicaginga naho ngo hakaba ari hake ikindi byuma bikwiriye kubaha umuriro nabyo bikaba bidakwiriye nk'abo twasanze kwa Rando bavuga ko mu gihe hagaragara ibyuma 5 byakagombye kubaha umuriro igikora muri byo ari kimwe rukumbi nta cyizere dufite kuko ari gukora caji imwe ijyaho moto ebyiri bikamara hafi isaha irenga urumva niba Jari yabaza amafaranga maze nkaza gucayinga 3 amasaha 3 cyangwa 4 nasanga umuntu wananze nkamara amasaha 4 cyangwa 5 verisoma ntazo mu rugo ubuzima bw'abana babayeho nabi ikibazo hano dore yari icagi bazanye ngo zicagi iminota mikeya ariko zabaye ni nk'umutako twibaza icyo zimaze ntibazikoresha ijyanye n'umuriro nta masharijeri bagira sharijeri ryo babona ko n'ubwo turagurirana ahangaha ni ikibazo cyabaye nta muntu kubikemura bihari ku igaraje igaraje nabyo moto nabo zikorwa baba bafite umukanishi umwe kandi moto zikozwe na tekinoloji na tekiniko niwe bafite iyo yagize ikibazo kiri tekiniko nta mutekinisi uhaba uri gutegereza mu Bushinwa bigatwara umwaka wose n'ubungubu urabona ko amasharijeri hari amashyashya araparitse hariya ari amasharijeri agiye kumara amezi 4 yo kuza gukemura ibibazo by'amwe y'amasharijeri reba amasharijeri arahari ariko nta muriro dufite yavuga ko twari dufite site ya meridiye ntabwo igikora ngo bajye kuyisimbuza imodoka kuca mitsingi naho ni gucagira amasaha 3 iyo mirambo zarapfapfanye nyabwo bona rero ngo byara binahiye saa sita z'ijoro n'ubundi bigeze mu gitondo bitarakemuka kandi ngo turi mu kazi Jari buri gihe cyose biri kutubarira ibarura umumotari wese wumva uri mu kazi twakompurenze kuri Jari dukompurenzera kwa bangaba abakozi babo b'abanyarwanda batubwira natwe ikibazo dufite na bosi bacu rero ni ibintu bidakemuka mbese iyi kampani ni y'imanduwe yaduteje ibihombo rero ku bw'ibyo bihombo turananiwe niba batakosoye ibintu twasaba ubuvugizi bwa guverinoma y'u rwanda kuko niyo itanga ishoramari mu gihugu batube hafi mutuvugire bakosore ibi bintu cyangwa se ingo zacu zarakemye zabuze epfo na ruguru tuzi ngo twagiye muri cyo tuzarangiza ahubwo ibibazo biri kuba byinshi mutuvuganire rwose bikemuke niba bidakemutse Jari n'uyu mushoramari bicare n'amategeko barebe ikigombe twagize n'ibura Jari duhindura izindi moto nicyo kivuzo cyanjye none uyu mushoramari atwara motozi
nibura dukomereza aho twari tugeze. Mutesi Rento ni umukozi w'iyi kampani ya Safari, afite mu nshingano gukurikirana abamotari uburyo babonamo umuriro. Agaragaza ko ikibazo gifitwe n'aba bamotari icyavugutiwe umuti habaye ikibazo cy'amabateri, ariko nyuma tuza gutumiza izindi batteries zibisi zisimbura ari ziriya zindi zaye ziriho. Bose twagerageje kubahindura amabateri, buri muntu wese yo tubonye moto itangiye kugenda ibirometero 70 kumanura tubahindura batteries zirahari muri stock. Hanyuma kubijyanye n'amasharijeri, dufite amastation arenga 8 ubu ngubu, ariko dufite andi ma sites twagiye twubaka nkuko twabibabwiye. Namwe aho mwageze kuri site mwazibonye station, ama EVP stations mashasha ari amashashi, nibyo dushaka gukoresha kugira ngo twirinde uburyo bwo kwiba, kubera ko mbere abamotari bakoranyeho n'aba agency bacu twakoreshaga bakajya biba amafaranga ya company, twakama historique y'abakozi bahakoraga, muri bo hasigayemo babiri basigaye bakorera company, ubundi twangaje abakozi bashasha. Rero hari akantu k'agakoresho kabura batumije kandi kahageze guhera kuwa kane kugera kuwa mbere, bazabaranje gushira kuri ayo mastasi yose mashasha, hanyuma batangire bacaginge kuri zo EVPs shasha. Nago bitwara iminota irenze 20 na 25. Icyifuzo cy'aba batwara izi moto z'amashanyarazi bavuga ko amafaranga bishyuzwa mu gihe bacagingiwe ngo nayo yakabaye agabanywa, ngo kuko bishyuzwa amafaranga 1,600 ku nshuro imwe mu gihe ucaginze, bakaba babona ko aya mafaranga ari umurengera, ariyo mpamvu basaba ko guverinoma yakagombye kwinjira muri kino kibazo, nimba koko izi moto zaraje guteza imbere Abanyarwanda aho kugira ngo abazitwara bazarinde barwaza bwaki bibwira ko bari mu kazi kandi banyunyuzwa. BTN TV mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valensi Papi. Aba baturage bo mu murenge wa Mugunga w'akarere ka Gakenke baravuga ko muri iki gihembwe cy'ihinga bari barahinze ibigori ku bwinshi, ku buryo ngo bari bizeye ko bizabafasha mu mibereho yabo ndetse no kwiteza imbere. None ngo ibyo bigori hafi ya byose byibasiwe n'udusimba bita nkongwa, ku buryo ngo kugeza ubu aba baturage bamaze gutakaza icyizere cy'uko nta musaruro w'ibigori bazabona. Bivuze rero ko nta n'umusaruro wabyo tuzabona, kuko aho ibiri hose byarapfuye. Twasemye ifumbire, twahingishije imborera, duhingisha imvaruganda, ariko ntabwo ibigori byigeze bigaragaza ko bizatanga umusaruro. Nze agirwa no guhinga agasarura agahunika akabona ibyo agaburira abana akabona n'ibimutunga ku rundi ruhande, none nta kintu abantu bazasarura ngo bashire mu nzu. None se ubwumva atari inzara? Inzara izaba nyinshi cyane, izaza kuko ibigori byarapfuye, nta kigori kizima wabona mu murima. Twagize ikibazo cya nkongwa yaje bikimara kumera, nuko dutera imiti, ariko nkongwa ikomeza kuba nyinshi ku buryo umusaruro wagabanutse cyane. Muri kino gihembwe tubona ko nta musaruro w'ibigori tuzagira, kandi ubundi twezaga ibigori byinshi. Aba baturage barasaba inzego zibishinzwe ko zabafasha kubona imiti yo kurwanya iyo nkongwa, dore ko ngo imiti bari basanzwe bakoresha muri ibyo bigori ntacyo yatanze, bakanasaba ko bajya bahabwa n'imbuto nziza yabaha umusaruro. Turasaba inzego zitureberera ko zaturebera imbuto yagikura n'ibingi inaniwe ubutaka, baduhe imbuto nziza izikwiye kuzamuka, kandi badushakira umuti gushobora kugira kuganza iyi nkongwa, kugira ngo ibigori bigire gute bigire umusaruro. Zeno siko duhinga baduhaye amabwiriza, hato na hato bakajya kutwerekera abafasha myumvire y'ubuhinzi, bakaza kutwerekera ukuntu dutera imyaka. Umuyobozi wungirije w'akarere ka Gakenke ushinzwe iterambere ry'ubukungu Niyonsenga Aime Francois avuga ko bagiye gufatanya n'izindi nzego ndetse n'abahinzi ubwabo kugira ngo basuzumire hamwe icyateye iyo nkongwa ndetse n'uko bayirinda, kugira ngo turebe koko ikibazo ko kiremereye, hanyuma dufatanye n'abahinzi kurwanya ibyo byonyi biba byaje. Niyo mpamvu dusaba abashinzwe ubuhinzi mu rwego rw'imirenge gukurikirana bakareba, ariko basanga nano hari ikibazo kibarenze, noneho natwe tukakibwira inzego zadufasha, cyane cyane mu rero n'ubushakashatsi nka RAB, cyangwa se kuvuga yuko imiti yenda nta mbaraga ifite intege nkeya, ubwo bigasaba yuko dukomeza kubaririza indi miti yaba ifite imbaraga kurenza. Muri gahunda yo guhuza ubutaka mu karere ka Gakenke, kugeza ubu igihingwa cy'ibigori gihingwa kuri hegitari zirenga 15,000, ari nazo zigenda zisimburanwaho n'igihingwa cy'ibishyimbo mu gihembwe gikurikiyeho. Cyakora mu zindi mpamvu zigarukwaho zishobora kuba intandaro y'indwara ya nkongwa yibasiye ibigori byo muri aka gace, ngo harimo no kudahinduranya ibihingwa nk'uko bikwiye, aho usanga bamwe barahinze ibigori kandi ngo baragombaga guhinga ibishyimbo. Gaston Nirembere.
BTN TV. Nene wangezeyo urupapuro banyandikiye ararusoma arangije ararufata arujugunya nkiriyo. Ni bamwe mu baturage batuye mu kagari ka Karubungu gaherereye mu murenge wa Gitoki bakomeza kumvikana bavuga ko batishimira serivisi bahabwa n'ubuyobozi bw'aka kagari bitewe nuko ngusanga kubakemurira ikibazo bibasaba kuba basiragijwe ndetse rimwe na rimwe ngo ntihagire icyo bafashwa nk'uko bisobanurwa n'uyu muturage uvuga ko inzu y'ubuyobozi bw'uyu mudugudu ngo yasenyutse itwawe n'umuyaga ubundi kazi gasenya inzu ye bikaba ngombwa ku ubuyobozi bw'aka kagari bumusaba ko ahera mu nzego z'ubuyobozi z'umudugudu bakamwandikira urupapuro ariko ngo yagera ku buyobozi bw'aka kagari bakamutera utwatsi mu maso. Iyo ufite ikibazo ntago agikemura mudugudu uragikemura we cyamugera akanga kugufasha noneho nge yanambwiye ko bitanamureba ahubwo ambwira yuko atambara nk'umuturage ambwira ko bitamureba arambwira ngo ahubwo kubwo nzagufasha mu batishoboye mu kwa karindwi kandi mu kwa karindwi gushobora kuzagera ntakiriho kubera ibyabaye wanje ataha agaciro. Ni ikibazo gikomeza kugaragazwa n'abaturage batuye mu bice bitandukanye bigize aka kagari nk'uko bakomeza kubitangariza BTN TV. Nk'ubu njye ubwanjye bwite nakwitanga urugero maze imyaka irindwi narabuze icyiciro kandi bakamunyereza ngo nampindura izina izina ryanjye niryanze guhindura ryonyine. Ubu ntagiye ntagiyeyo yaba ku murenge yabahe hose nagiyeyo kandi urakikayo wagira ngo sinzi ikimubwira akagusangayo akaza ngo rwose ngo njye kugenda mbigukorere ariko nta na kimwe akora. Uretse kuba badahabwa serivisi inoze nk'uko babisobanura bakomeza bavuga ko uyu muyobozi w'aka kagari ngo adasiba no gukubita abaturage abafashe inkoni ye aramwimukubitira avundika baragundagurana twari duhari rwose turi mu nteko n'abantu bari bahari barabakiza rero baragenda ababonye uwo nguwo uwo mugabo witwa Gasongo baramukubise inkoni aravunika twari duhari arabakubita. Ni ikibazo abaturage bavuga ko kigenda gifata intera umunsi ku wundi ndetse rimwe na rimwe bamwe bagakeka ko bishobora kuba bikomoka ku mpanuka ngo umuyobozi w'aka kagari aherutse gukora dore ko ngo mbere y'uko akora impanuka yari afite imyitwarire ihabanye n'iyasiga yagaragaza kuri ubu. Uko bigaragara mu mpanuka hasa nk'aho hari ikintu gisa nk'aho cyononye mu bwonko bwe kuko ibyo akora ubona ko asa nk'ufite akabazo mu mutwe yego na mbere ntiyumvikanaga n'abaturage ariko ibi bigaragara hari igihe wabonaga ari kwakira abantu ku buryo burambuye ariko kuva hakora y'impanuka ubona ko n'ibyo avuga n'iki nk'ejo bundi hari ubwo yarageze hano mu isangano nuko aravuga ngo abantu bwo ari kwatsa moto ngo si ngo kuba abantu buzi umuhanda ngo bundanyurashye ubwo urumva mu bwonko hari akantu gasa nk'aho kata kandi nta bantu bari bahari kandi hari ku mugoroba habona nta nubwo hari nijoro ubwo rero abantu rero ukabona bari kumushungirwaho ngo noneho ngo reka tubabyire bahave ngo mbonaho nyura urumva mu bwonko hari ikibura. Washatse kumenya icyo biza Umuremyi Gaspar umunyamabanga nshingwabikorwa aka kagari ka Karubungu avuga kuri ibi ashinzwe n'abo baturage maze tumuhamagaye ku murongo wa telefone adusubiza mu ijwi rye agira ati umbaye ihangane gakeya n'abantu hano bari kusakurisha ubushize bw'isoniango umbaye ihangane gakeya n'abantu hano bari kusakurisha ubushize bw'isoniango. Nyuma y'uko adutangarije ibi ntiyigeze yongera kuduhamagara gusa twaje kongera kumubaza niba yaba yahugutse maze adusubiza ko agikemura ibibazo by'abaturage. Ntago mugutse ariko rero ndahantu ndi gukemura ibibazo by'abaturage mwaza kongera kamaze mbwira bano bantu bihangane ariko ndahari rwose igihe kinini. Gusa nyuma y'uko adusubije ibi twamwandikiye ubutumwa bugufi ariko nabwo ntiyigeze ashaka kugira icyo avuga kuri iki kibazo ashinzwe n'abaturage abereye umuyobozi ibyatumye tuvugisha ubuyobozi bw'uyu murenge wa Gitoki maze ku murongo wa telefone tuvugana na Rugenga Manzi Steven umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge adutangariza ko iki kibazo batari bakizi ariko ngo bagiye kugikurikirana. Aya makuru nubwo bwa mbere nyumvishije mu ndangagaciro ziranga umuyobozi n'icyegero gihugu kirimo na abayobozi baba ufite iyo myitwarire ubwo twagikurikirana tukamenya ibyo ari byo
Uyu bize umuremyi gasuparari na uyobora kakagara abaturage bashinza kudatanga serivisi nziza ndetse no kubakubita nubwo ntacyo yifuje kudutangariza. Amakuru twaje kumenya nuko nakandi kagari bamukuyemo yayoboraga nubundi ngo atahavuye neza, dore ko ngo bamwimuye nubundi yarasanzwe kubita abaturage, akaba ariyo mpamvu batuye muri aka gace bakomeje gusaba inzego zitandukanye ko basuzuma imiterere y'iki kibazo, ndetse ngo byaba ngombwa bakaba bamwimura bakabashakira undi muyobozi. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Gatsibo.